Reka uyu munsi noneho turebere hamwe uburyo bwo gucenga bworoheje. Hari uburyo bwo gucenga bikomeye n'uburyo bwo gucenga byoroheje. Uyu munsi reka tube ari byo turebera hamwe. Reka uburyo bwo gucenga byoroheje uhere nko kurihe cenga se buriya hari nko kuba adiveriseri yaraje umupira uraha ugahita uwuzana gutya ukawufungira cyangwa ukagera gutya aka ni akitozo nshaka kugira ngo twige mu buryo bwo gucenga byoroheje kugira ngo kazajye kadufasha mu bintu byinshi bitandukanye. Umupira umeze uhagaze gutya, hanyuma ushyizeho ikirenge gutya, uwuzanye utya, urongeye ugiye utya. Niba adiveriseri ari aha wenda, yaraje kugwa ku mupira ugahita uwuzana gutya cyangwa ukawujyana utya. Ubu ni uburyo nakwita gucenga byoroheje nk'igice cya mbere ikindi nakwigishije uburyo batwara umupira bakoresheje hano imbere h'ikirenge noneho ndashaka ko tubukoresha tugakoresha imbere gusa imbere h'ikirenge haba ku buryo n'ibumoso ukawuzana gutya umupira hanyuma ugahita uwuzana gutya n'ibumoso so niba umuntu wenda yarahagaze tuvuge hano yendaga kugutwara umupira ushobora kuwuzana gutya ugahita umunyuraho gutya reka ndabikwereka nkoresheje iki wenda urugero tugiye kujya dusipoza ubundi iyo uri kwiga umupira w'amaguru hari ibikoresho bisabwa usabwa godiyo usabwa isogisi na kontere shoke usabwa iteni imyenda isanzwe ikabutura ubu ahanini haba harimo na kora na tisheti yabugenewe nyine y'umupira ahanini hari n'ababa bambaye ga izo nzazizana ubutaha na kora naje uno munsi ntayambaye ariko nzayizana ubutaha ibyo ni ibikoresho ku mukinnyi hari n'ibindi bikoresho biba biri ku ruhande amacupa y'amazi se cyangwa ibindi bikoresho bishobora kuba bihari ahanini iby'ikipe hari amashazibure hari amabaro hari n'amakona ni twa tuntu bagenda banyuramo natwo nubwo ntaratubona hari uwo twari twavuganye ko azatumpa ariko nintubona nzadukoresha nintunatubona nziyaranja ndebe ukuntu mbigenza kugira ngo n'amakona tuyacemo so ndi kugira ngo rero twige gucenga byoroheje ariko noneho twifashishije ikintu kiri fixe nka diveriseri tugicenge hanyuma dukomeze twigire imbere so dusipoze ko iribuye ari adiveriseri barira ahangaha adiveriseri aje agiye kuyinywa ntitangira gutya nkayimunyuza iruhande nubwo bwa buryo nari nkweretse bwo gukoresha hano imbere gusa hano imbere h'ibirenge uzana gutya baro ukongera ukayijyana gutya iyo ubikora wiruka uba ubona ari ibintu biri nka magic iri ni icenga umesa akunze gukoresha n'abandi bakinnyi benshi batandukanye baza vi gutya umupira ugahita uwuzana gutya tuvuge nari naje gutya nshoreye umupira adiveriseri araza nkahita ngira gutya ari naje gutya nshoreye umupira diverse yimugezeho uhita unyuza mu gutya umupira iyo umunyuzeho mwibutse ko kandi gucenga ni uburyo bwose ukoresha kugira ngo unyure kuri adiveriseri niba utanyuze kuri adiveriseri wawe ntabwo uracenga hari utuntu tw'udufenta abantu bikora natwo tuzagenda tutwiga ugasanga wenda uranyura kuri adiveriseri uri mu rutu uvuge wenda uranyura kuri adiveriseri uri mu rutu uri kumujijisha umeze gutya urikora gutya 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 utu twose tuba ari udufenta ariko ntabwo biba ari ugucenga mu by'ukuri ariko utu dufenta ukora buba ari uburyo bwo kujijisha adiveriseri kugira ngo umunyureho byoroshye icyo gihe iyo umunyuzeho umucenze
So nabyo tuzagenda tubibona no munsi twari turi kwiga gucenga byoroheje. Icengo rya mbere nari mbigishije ni ukuzana umupira gutya ugahita uwujyana gutya. So sinzi niba wabibonye neza rero. Naje nshoreye baro nongere ngasubiremo, ngiye kumugeraho ndetse nzana gutya umupira nkuzanye na gutya nkamunyuraho. Ngira ngo nongere ngasubiremo gato. Naje nshoreye baro kwa kundi, ngiye kumugeraho, baro igeze nk'aha nkayizana gutya ahita nyinyuza ku rundi ruhande. Nkayizana gutya ahita nyinyuza hano. Ngira ngo ibi bintu byabonetse rero. Ngira ngo kugira ngo tubimenye kandi ikiza ni uko twajya tugenda dufata akantu kamwe, hanyuma tukazagenda tubimenya byose. Rero nashishikariza umuntu ubonye no YouTube channel akabonera isomo rimushimishije, yari arikeneye yarayikinga agakomentinga akanasheyaringa ndetse yabanje gusubscribinga, nicyo cya mbere. Murakoze rero.